Igicamunsi cyiza kuri mwese mukurikiye BTN TV aho muherereye hose, ikaze umwanya tubagezaho amakuru. Amakuru twabateguriye akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Minisitiri w'Intebe Dr. Ngirente ari mu birwa bya Antigua na Barbuda aho yitabiriye inama ya kane ihuza ibirwa bito bikiri mu nzira y'amajyambere. Iyi nama ikaba iri kwiga ku gushyiraho inzira igana ku iterambere rirambye. Mu karere ka Ngororero, inzego z'umutekano zataye muri yombi umusore witwa Umaze Kabiri Frodouard w'imyaka 25 ukurikiranyweho kwica mushiki we ndetse akagerageza no kwica umugore w'umuvandimwe we, ariko Imana igakinga akaboko. Naho hanze y'u Rwanda, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku rwego rw'isi Papa Francis ari mu mazi abira aho yashinjwe kuvuga nabi abaryamana bahuje ibitsina. Namakuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Bantegeye, ndi kumwe na Joseph Niyonzima, tubahaye ikaze makuru mu buryo burambuye. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yahagarariye Perezida Paul Kagame mu nama igamije gufasha ibihugu by'ibirwa bito bizwi nka Small Island Developing States cyangwa se CIDS gukomeza gutera imbere hahanganwa n'ihindagurika ry'igihe, kuko ibi bihugu bikunze kuzahazwa cyane. Iyi nama izamara iminsi itatu kugeza ku itariki ya 3 Gicurasi uyu mwaka, iri kuba ku nshuro yayo ya kane, aho kuri ubu iri kubera i St John's mu murwa mukuru wa Antigua na Barbuda. Minisitiri w'Intebe Dr. Ngirente yashimiye ubuyobozi bw'abaturage ba Antigua na Barbuda, cyane cyane yashingiye ku budasa bagaragaje mu kwakira iyi nama n'uburyo batuye bakira ababagana muri iki gihugu mu buryo budasanzwe. Minisitiri Dr. Ngirente kandi yavuze ko u Rwanda rwafashe mu mugongo ndetse rukaba ruzirikana abaturage ba Papua New Guinea bitewe n'inkangu yabaye muri icyo gihugu mu minsi ishize igahitana abarenga 300. Yagarutse ku mpamvu nyamukuru yatumye iyi nama iba, agaragaza uburyo ibihugu binyamuryango bifite ubushake mu guhangana n'ibibazo by'ihindagurika ry'ibihe bihangayikishijwe ndetse bidasize n'isi muri rusange. Minisitiri w'Intebe Dr. Ngirente yagaragaje ibigomba kwitabwaho mu gihe hashyirwa mu bikorwa ingamba zigamije guhangana n'ihindagurika ry'ibihe n'ibindi bishobora gutuma abaturage b'iki gihugu muri rusange bagera ku ntego z'iterambere rirambye, birimo kubyaza umusaruro umutungo kamere w'ibihugu by'umwihariko uwa CIDS, cyane ko uhari nta gushidikanya. Igikenewe kikaba ibikorwa mu kubyaza umusaruro ubwo bushobozi, hakabamo kugira no kugira ngo ibi bihugu bigere ku bukire byiyemeje. Ikindi uko kandi ngo hakwiriye kurebwa uko hakubakwa ubufatanye buhamye ngo abaturage b'ibi bihugu, cyane cyane abagirwa ingaruka cyane n'imihindagurikire y'ibihe, bahindurirwe ubuzima, banafashwe kugera ku iterambere ryifuzwa. Yerekanye ko muri ibi bihe ibiza biri kwigirizwaho nkana ibihugu bitandukanye, aho biza bigasenya ibyagezweho mu myaka myinshi cyane mu kanya nk'ako guhumbya. Byagera rero ku birwa bya CIDS bitanditse. Yavuze ko kandi hagomba gusangirwa ubumenyi uburyo izo ngamba zizashyirwa mu bikorwa, hakabaho kubaka ibikorwa remezo bizafasha mu gukumira ndetse no guhangana n'ibyo biza biterwa n'imihindagurikire y'ikirere. Minisitiri Dr. Edouard yashimangiye ko ibyo bihugu bya CIDS bishyize imbere mu rugendo rw'iterambere n'intego byihaye bizazirikanwa kandi mu masezerano mpuzamahanga atandukanye agamije iterambere rirambye. Dr. Ngirente yerekanye ko gushyira mu bikorwa ingamba zitandukanye mu guhangana n'ingaruka z'ihindagurika ry'ibihe bigomba no kujyana n'amavugurura ajyanye n'uburyo imishinga y'iterambere muri uru rwego iterwa inkunga n'uburyo amafaranga atangwa mu bindi bihugu. Yerekana kandi ko u Rwanda narwo rutigeze rwirengagiza ibyo bikorwa, cyane ko rwizera ko muri ibi bikorwa byo guterana ingabo mu bitugu ndetse no gufatanya byungura impande zombi. Nubwo uyu munsi hari ubushobozi bwo kugera kuri ibi byose kurusha ibindi bihe byabayeho, Minisitiri Dr. Ngirente yavuze ko gushyira ingufu mu kubakira ubushobozi abaturage, cyane cyane urubyiruko, ubucuruzi bunyuze mu mucyo ndetse n'iterambere ry'ikoranabuhanga ridaheza ari byo bizatuma ubukungu buzamuka.
amakoresho akomereze aho hari abaturage mu karere ka Ngororero. Kuri ubu bari gusaba ubuyobozi bwo bwabafasha bagakorerwa umuhanda Kabaya Rubaya ukomeje kwangirika bikomeye. Bakavuga ko uku kwangirika kwabo byahagaritse imihahiranire hagati yabo ndetse n'abo mu karere ka Nyabihu. Bakaba bifuza ko uyu muhanda wasanwa kugira ngo bakomeze guhahirana. Byinshi kuri inkuru na Jacques Tuyishime. Abantu baturutse muri Nyabihu bashaka kuza mu isoko rya Ngororero bagira ikibazo cy'uyu muhanda bitewe n'uko wangikaye. Umuhanda ntabwo bitworohera kunyuramo bitewe n'uburyo burimo ibinogo byinshi. Ni abaturage mu karere ka Ngororero bavuga ko ngo bahangayikijwe no kubona uko bahahirana n'abo mu karere ka Nyabihu nyuma y'umuhanda Kabaya Rubaya ngo ukomeje kwangirika umusubirizo. Abantu baturutse muri Nyabihu bashaka kuza mu isoko rya Ngororero hano ku Kabaya nyine bagira ikibazo cy'uyu muhanda bitewe n'uko wangikaye. Urabona ibi byondo bihari, ubu muhabonye izuba ryavuye kubera imvura, ugenda uba mubi. Nubwo bagenda bagerageza kuwusana ariko kubera imvura n'amasuri n'ibiki byose bituma umuhanda ukomeza kuba mubi. Umuhanda ntabwo bitworohera kunyuramo bitewe n'uburyo burimo ibinogo byinshi. Urebye nabi imodoka yagwa muri uyu mugezi wa Giciye, ariko nanone yakwigira hano hino ho gatoya wagera muri uyu mubande ugasanga na moto bwaho idapfa kuhatambutsa umugenzi, bikaba byaba ngombwa ndetse ko umugenzi avaho yakwigira imbere akaba ariho asubira kuri moto. Bakomeza bavuga ko ngo nyuma yaho uyu muhanda wangiritse basigaye bagurwa no kugeza umurwayi ku bitaro. Urabona iyi ruguru hari y'ibitaro, hari ibitaro bya Gakamba, hakaba n'ibitaro biri ahantu bita ku Muhumi, ariko kujya ambulance inyuzaho umurwayi nabwo ntabwo ubu byizeye neza kuri busohora amahoro. Ambulance se muri kubona nk'aha yahanyurite, iyo habaye iki kibazo cy'imvura cyangwa n'ibi byondo umuntu rebe ukuntu hameze, namwe muri kuhitegereza ambulance ishobora kugira ikibazo, umushoferi yagira impungenge akaba yitsinditse nk'ara haruguru iramuhuhura. Nanone kandi bakomeza bavuga ko kwangirika k'uyu muhanda ngo byabasubije inyuma mu iterambere, byadindije iterambere kubera yuko muziko transport ikogwa n'amamodoka n'amamoto, yego n'amaguru birakogwa, ariko noneho imodoka nizo zihutisha urugendo. Igihombo cyaho cyo ntabwo twakibara, kuko ari n'abanyonzi, ari n'abamotari, ari n'abafite imodoka, abo bose bahura n'ibihombo. Ni ukuvuga ngo niba ari umuntu wari kugenda yenda agahabwa amafaranga ku rugendo ntabwo aba kibyizeye, kandi nanone iyo igare rizanye ibintu ntabwo usanga bishoboka ko wakwizera kuri bugere y'amahoro, bigatuma rero ugenda urasinonwa ku buryo udashobora kwihuta kuba wafata ikinyabiziga. Icyifuzo cyacu ni uko uyu muhanda bagerageza gushaka uburyo bwo kugira ngo bawusane, bongere bawukore neza, bongere ube nyabagendwa abantu bagende nk'uko byari bisanzwe. Ku munwa wa telefone BTN TV yagerageje kuvugisha Uwihoreye Nathan Patrick, umuyobozi w'akarere ka Ngororero wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, ntiyabasha kuboneka kuko hashize iminsi itatu atubwiye ko ari mu nama ari buze kutuvugisha, gusa kugeza ubwo twasuragiye inkuru ntiyari yakatuvugishije, ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntiyari yakabusubije. Mu nama guverineri ku on webex nkoresheje iyi device wakwihangana ukamvugisha nka saa yine n'igice tuyisohotsemo. Ubwo rero twumvaga mwadukorera ubuvugizi imihanda igakorwa neza. Mu gihe azagira ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo cyangwa bukagira icyo bugikoraho, iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Ngororero. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima, ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima, kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm
irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Uranyi uyi kwisondeka nawe watunga televiziyo yawe rutura nonaha cyewe uwe gute mabuja uzi kuramutse wishyuye na umupeyi wampesha amahirwe yo gutsindira imodoka maze ubundi ibyo tumije bikakugeraho neza kandi ho sinakubwiye Unumve mbabwire hari impano nyinshi muri promo yabiva mu motima hari imodoka ebyiri za Volus wageni T-Cross ama miliyoni ama moto televiziyo za rutura n'ibindi byinshi Momo Pay wihesha amahirwe niba uri umucuruzi kangurira abakiriya bawe kwishyura na Momo Pay utsindira ibihembo buri cyumweru kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri poromosiyo kurya imbuto ni ingenzi cyane ku bantu bakuru n'abato kuko zuje intungamubiri zitwubakira ubudahangarwa ku ndwara imbuto kimwe n'imboga zikungahaye kuri vitamine nyinshi zirimo vitamine A irinda ubuhumyi n'igwingira ry'abana hakabamo vitamine zo mwitsinda ry'aba harimo ba 9 cyangwa seed folic ifasha cyane umwana uri munda gukura neza tuzirye kuri buri funguro rero nta rwitwazo kandi mu Rwanda imbuto turazifite Turashishikarizwa kandi gukomeza gutera ibiti by'imbuto ku bwinshi haba mu mirima mu busitani n'ahandi hashoboka hose kuko imboga n'imbuto ari inkingi ya mwamba mu kurwanya imirire mibi ubu butumwa n'ubwa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Uko tutakomereze mu karere ka Huye mu murenge wa Kinazi ahamenyekanye inkuru y'impanuka y'umwana w'imyaka 7 waguye mu cyobo cy'ubwiherero kitagipfundikiye neza aza kuvanwa muri muzima ariko biza kuza kurangira apfuye ababyeyi rero bakaba bagaragaje impungenge z'uko hari n'abandi bana bafite kuba bagwa muri iki cyobo byishi kuri inkuru tubibaze Mahoro Samson Mu cyumweru cyashize mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye humvikanye inkuru itari nziza aho umwana w'umuhungu uri mu kigero cy'imyaka 7 yagiye kubwiherero bwa tuwarete maze agwa muri fosse ya wese uyu mwana yitaziga ubuzima abari mu bigisha kuri iri shuri rya Gitovu bagerageje kumutabara aho bazanye urwego rufite metero 8 maze bagerageza gukuramo uyu mwana wari warengewe n'imyanda y'umusarane bagerageza kumurutsa ariko biranga bibuye ubusa uyu mwana w'umunyeshuri biza kurangira apfuye mu masaha y'abasambiri n'igice narinda ahangaha mu kigo ndangije mu kibazo cy'umunyeshuri mvuye mu kibazo cy'umunyeshuri nsohotse mbona hano hari abanyeshuri benshi noneho n'abarimu baje birukanka bareba nanjye nza kureba ikibazo kibaye bazanye urwego rwa mbere rufite nka metero enye bashyizemo mwarimu agaragiye namanutse rushaka kunyerera ngo rugende avamo baragenda bazana urundi rwego rufite metero 8 bashyiramo amagana hepfo hariya hari hibati niho umwana yarokereyemo agwamo hari harangaye bashyiramo urwego mwarimu amanukamo mo hasi arangije umwana aramuzamura aramuzana amaze kumukuramo bamushyira hasi aha bazana amazi bakumukura n'imyenda n'abaturage bari bamaze kuhagera benshi baramwogeje bamaze kumwoza undi muntu w'umuturanyi hafi aha afata mu nda arakanda kugira ngo ariko byazamuka bya bintu by'ibizi arangije hazamutse utuntu yaje ariye mu gitondo Bamwe mu babyeyi barerera kuri iri shuri ndetse n'abarezi bakorera muri iki kigo cy'ishuri baratunga agatoki ubuyobozi bw'iri shuri
ngo kuba bwaragize uburangare mu kudapfundikira ifose y'umusarane. Ngifose yari imaze imyaka igera kuri ibiri idapfundikiye. Ngaho ubuyobozi bw'ishuri bwari bwarashyize akabati. Bakariyo mpamvu batunga agatoki ubuyobozi bw'iri shuri bwagize uburangare mu kudapfundikira ifose iyo y'umusarane. Aribyo byateje impanuka yo kugira ngo uyu mwana w'umunyeshuri agwe mu musarane kaza kurangira uyu mwana apfuye. Reba nk'iki kigo kiriho abana bashobora kuba bageze muri 600 cyaye barenga. Ifosi ikaba iraho imaze imyaka irenze ibiri cyangwa itatu irangaye kugeza ubwo umwana agwamo haguyemo umuhungu n'ejo hazagwamo n'undi. Ni ikibazo giteye ubwoba, ni inkuru y'incamugongo. Uramana iki kigo gifite ubuyobozi cyangwa gifite n'ubundi buyobozi hejuru bugikuriye, bakagombye gushaka buryo kibakora ubuvugizi bakaba barahapfundikiye ariko n'uburangare. Ababyeyi bafite abana barererwa kuri uru rugunge rw'amashuri rwa Gitovu baravuga ko ngo bacitse umugongo nyuma y'impanuka yabaye umunyeshuri waguye mu musarane bikarangira hasize ubuzima, ngo kandi ibi byose byaratewe n'uburangare bw'ubuyobozi bw'iri shuri. Bavuga ko ngo iri shuri baherutse kohereza amabuye yo gukomeza gusana uyu musarane, ariko ngo uyu muyobozi w'iri shuri aya mabuye yahise ayagurisha n'umuturanyi uturanye n'iri shuri ngo aba ari we uyagura. Ibyo bamwe mu babyeyi batuye muri aka gace banenze cyane kubona ikigo cy'ishuri kigurisha ibikoresho bije gusana ishuri. Bavuga ko ngo bagize impungenge zikomeye ngo ndetse n'abana babo barererwa muri iki kigo, ngo ubuyobozi bwo hejuru nibutagira icyo bukora ngo ufatire imyanzuro inzego z'ubuyobozi bw'iri shuri. Ababyeyi ngo baraza gukura abana mu mashuri cyangwa se ngo bashake handi bajya kwiga ariko batize muri iki kigo. Ibintu byatubabaje cyane kubera uburangare bw'ikigo. Amabuye yari kubakishwa mu kigo nyine barubatse arasigara bubaka aho bazatereka ibigega, hanyuma asigaye ahita ayagurisha mu baturage kandi fosi irangaye yagakwiye gushaka ukuntu afunga iriya fosi. Ibi bintu birababaje aha tuhafite abana. Ndakubwira ngo njyewe uno mwanya nduva umutima kugira ngo usubiremo, numvaga ari umwe mu bana banjye waguyemo. Niwe no kumukoraho kandi uwo mwana nari munsi sinigize mumenya ahubwo nuko bavuze ngo ni umwana wo kwa kanaka. Mfite impungenge cyane ku buryo numva agiye abana banjye ejo badashobora kugaruka batarabanza kubikora. Banagaragaza ko habayemo n'uburangare mu gihe bakuragamo uyu mwana mu musarane, ngo bamwihutana bakamujyana ku kigo nderabuzima ngo wenda uyu mwana ari kongera kugarura ubuzima. Bakavuga ko ubuyobozi bw'iri shuri bwagize uburangare bukomeye cyane, ariko ngo ikibabaje ari fosi yimaze imyaka ibiri idatwikiriye yateje impanuka bigatuma agwa muri uyu musarane. Mu byifuzo by'aba babyeyi barifuza ko umuyobozi w'iri shuri yaryozwa uburangare yakoze maze agatabwa muri yombi bitewe n'uko yagize uburangare bwo kudapfundikira uyu musarane wateje impanuka ikomeye yaburiyemo ubuzima umunyeshuri wigaga muri iki kigo. Rero icyo tubatumye ni ubuvugizi. Niba batabashije kugira ngo bakore ibisabwa ku kigo iki kigo bagifunge bakimurira hanze, kuko minisiteri y'uburezi ifite ubushobozi, niba batabishoboye bakimurire ahanze. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone avugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye, aho yavuganye na Annonciata Kanyesha umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere ka Huye, maze tumubaza byinshi ku by'iyi nkuru. Uyu muyobozi nawe yaje kudusubiza agira ati: twahageze twarebyeho impanuka yabereye turakumira dufunga. Ni fose yari iriho darete eshatu, ariko izo darete mu by'ukuri mu minsi yashize iya gatatu yaribwe bayibye bagiye kuvanamo amafera beta yigize muri ibi byo gucuruza injyamane. Umuntu avuga ko hari uburangare burimo kuko hari hatwikiriye, nta nubwo yagiye ahita agwamo ako kanya kuko yabanje kubyiniraho. Abana bagenzi be bahuruje bavuga ati ejo arimo arabyinira hejuru y'umwobo. Abarimu barihuta rero baratabara, yavuyemo agifite umwuka museya muri ubwo butabazi. Ntabwo yabashije kugera ku kigo nderabuzima gifite ubuzima. Mu bigaragarira amaso abanyeshuri biga ku rwunge rw'amashuri abanza rwa Gitovu ntago batuje bitewe n'uko mugenzi wabo yakoze impanuka maze akagwa mu musarane bikarangira apfuye. Kugeza ugeze ubu umurambo w'uyu munyeshuri wari ugeze mu kigero cy'imyaka 7 wasujyanwa kwa muganga. Amakuru kugeza ubu dufite n'uko uyu mwana w'umunyeshuri waguye muri ubu bwiherero yashyinguye kuri uyu munsi. Nyakwigendera Imana imwakire mubayo. Iyi ni BTN TV. Ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu murenge wa Kinazi, ndi mu karere ka Huye, ndi ku rwunge rw'amashuri abanza rwa Gitovu mu ntara y'Amajyepfo.
Katumushimire cyane Mahoro Samson. Tukiri makuru avugwa hano mu Rwanda, twerekeze mu karere ka Ngororero. Inzego z'umutekano mu karere ka Ngororero zataye muri yombi umusore witwa Umaze Kabiri Frodoar. Where stories come alive from the heart of Africa, it's the BAL playoffs and finals. Join us in Kigali Rwanda from May 24th to June 1st at the BK Arena. The biggest show in African basketball is here. 8 teams battling for the championship. Grab your tickets now at ticket.rw. Be part of history, all for the final. Hey, naba chike nini kwa tukwa tiyo goje murikano kagari. Kamera za nyini na baza vila mchachie. Oya, rgoos. Hini kuna kumza nyangu ya zino nzuji, rgoos. Hey, ukweli nzuji samu na mzizi rosha. Hey, akabene ngao kashawuts. Fatu mzuri wa fatu yunga nzuro. Nambabari. Ngaje chela kubus. Hani wabaiki. Dore, hani wanyi mpiti na baza. Njiye kubona, mbada telefoni na mu magaye. Imgila kwa hanzi haru mursimbo tijipangu chie wanje. Ama sekunda machinu mbinduri hayo munu. Ndunguru te hanze, mbona wikotu kukono kusho nrojiri kui wanje. Inabaza, inaguhamagaye kuri telefoni. Ihuza nindu, ubuni yetu mufata. Hani meruza babano wabi guhayi. Fata telefoni. Fatu mzura sha. Wow! Fatu mzura, waziji he. Kutuka wateguya tuka mirize mkarele Kangororero enze gozu muteka no muraka karele za temuri yombi. Musore witwa Umaze Kabiri Frodoar w'imyaka 25. Kakurikiranyweho kwica mushikiwe ndetse akagerageza no kwica umugore w'umuvandimwe we, ariko Imana igakinga ukuboko. Na marorerwa biri mu murenge wa Kavumu ho mu karere ka Ngororero, akagari ka Gikwa mu mudugudu wa Nyaramba. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kavumu Habimfura Jean Pierre avuga ko aya mahano yabaye biturutse ku rugomo aho Umaze Kabiri Frodoar yakubise mushiki we mukamuvera mu rupfu, ndetse n'umugore w'umuvandimwe we, ariko we ajyanwa kwa muganga. Kuri ubu akaba ari kwitabwaho n'abaganga. Gitifu Hibuka Imfura avuga ko Umaze Kabiri kuri ubu ari mu bugenzacyaha, ahari gukorerwa iperereza ngo hamenyekane icyabiteye. Gusa nawe yemera ko ari we wishe mushiki we bavukana. Umwe mu baturanyi b'uyu muryango avuga ko ibyaba yari amahano, aho ngo aba bashobora kuba barapfuye amasambu. Amakuru avuga ko umubyeyi wabo yahaye ububasha umwe mu bana be, abandi bamugirira ishyari kuko batashakaga ko agura isambu y'iwabo mu gihe yari agiye gushaka amafaranga ngo ayigure umuvandimwe wazamuka yigamba ko agiye kwica umugore we. Mushiki wabyumvise ajya kumuburira, bakubitana avayo maze amukubita ishoka yari afite. Akomeza rero ajya no mu rugo rw'umuvandimwe we maze akomeretsa umugore wa muvandimwe we. Amakuru kandi avuga ko abaturage ko bombi abaturage amakuru ava mu baturage avuga ko bombi bapfuye ari mushikiwe ndetse n'umugore we w'umuvandimwe we, ndetse ko uyu musore nawe Umaze Kabiri ngo yahise yitanga mu nzego z'ubuyobozi mu murenge. Akavuga ko akoze amahano akica umuvandimwe we n'umugore wa mukuru we. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Kavumu habereye amahano akomeza asaba abaturage kubana neza mu mahoro, birinda ibyabateza intonganya, nubwo ahamya ko uyu muryango utigeze na rimwe ugera mu nzego z'ubuyobozi kubera amakimbirane waba waragiranye. Umusore kandi aramutse ahamijwe n'icyaha cyo gukubita cyangwa se gukomeretsa ku bushake, yahanishwa ingingo y'ijana na 21 y'itegeko nimero 38 akarongo 2018 ryo kuri 3 ukwa 3/8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Itegeko rigenga rero ko rigena ko ugihamijwe iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 500,000 ariko atarenze miliyoni. Gusa iyo gukubita cyangwa se gukomeretsa byateye urupfu, igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 10-15 ako kitarenze imyaka 20, ndetse n'ihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 5 ariko atarenze miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Ki
Kigali Tents Tech. Abanyamwuga mu gukora amahema y'ubwoko butandukanye bitewe n'uko mubyifuza, nk'amahema atwikira imodoka igatandukana n'izuba n'imvura, akoreshwa mu birori, mu bukwe n'ibindi bitandukanye, amarido yo muri tents, imitaka yo muri jade na tents nziza zo kuganiriramo wakoresha muri business yawe, tutibagiwe n'ububiko bw'amazi buzwi nka bladder. Aho mu bukerarugendo namwe Kigali Tents ntiyabibagiwe, kuko tubakorera amatenti yo gukambikamo mu bipimo bitandukanye. By'umwihariko kandi tugusanira amahema yangiritse mu buryo bwa kinyamwuga. Dukorera Kimisagara kuri Kiliziya Saint Pierre. Waraduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 914 338. Kigali Tents Tech. We are the leading tent designer. Tuzi ko iyo twatse fakture ya IBM tuba twizeye ko umusanzu wacu ugezwe mu isanduku ya leta ukatugarukira binyuze mu bikorwa twese tugiramo inyungu rusange. Nk'umutekano twese dukenera kugira ngo tubashe gukora twiteze imbere, amavuriro, amashuri, imihanda yoroshye imigenderanire n'ubucuruzi n'ibindi ntarondora. Twabonye byinshi twabashije kugeraho biturutse ku misoro y'abanyarwanda n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu. Ibaze noneho ibyo dushobora kugeraho dukomeje intambwe idasubira inyuma. Reka dufata urugero rufatika. Iwacu mu rugo dukenera ibikoresho by'isuku, imyambaro, ibiribwa, kandi mu giciro twishyura kuri bimwe muri ibyo haba hariho 18% y'umusoro ku nyongera agaciro ari wo TV. None se ni kangahe twibuka kwaka fakture ya IBM? Ese muribuka igihombo tuba turi guteza ku gihugu cyacu iyo tudahawe fakture ya IBM? Aha, ubu noneho umuguzi wa nyuma usabye fakture ya IBM azajya ahabwa n'ishimwe ringana n'10% y'umusoro wa TVA uri ku gicuruzwa guze. Si ibyo gusa kandi, kuko ushobora no kubona 50% by'ibihano bicibwa umucuruzi iyo atatanze fakture ya IBM cyangwa agatanga iriho amafaranga make ugereranyije n'ayo wishyuye. Urugero, niba uguze ibintu by'amafaranga 10,000 bicibwa TVA y'amafaranga 1,525. Niba ari ubwa mbere umucuruzi akoze ikosa ryo kudatanga fakture ya IBM, itegeko riteganya igihano gikubye inshuro 10 z'umusoro warunyerejwe. Icyo gihe azacibwa amafaranga 15,250. Iki gihano kandi kikuba inshuro 20 iyo ari insubiracyaha. Muri icyo gihe kandi watanze amakuru umusoro warunyerejwe ukagaruzwa, uzahabwa ishimwe ringana na 50% bya cya gihano. Ni ukuvuga amafaranga 17,625 yiyongera kuri ya yandi 10% ya TVA iri kuri fakture nyayo umucuruzi ari bugukorere. Reka noneho turebe uko wakwiyandikisha kugira ngo ujye uhabwa ishimwe kuri TVA wishyuye. Kanda *800#, uhitemo ururimi, ukande kuri 4 ahanditse IBM Services, uhitemo rimwe ahanditse VAT Reward, maze ukande rimwe wemeze. Niba udahawe fakture ya IBM cyangwa uhawe idahwanye n'amafaranga wishyuye, andikira Rwanda Revenue kuri nimero ya WhatsApp 0793900810, maze wohereze icyemeza ko wishyuye, ibiranga aho waguriye na nimero ya telefone cyangwa konti wandikishije izanyizwaho ishimwe. Kureba ingano y'ishimwe umaze kugira unyura ku rubuga myrra.rra.gov.rw, ugashyiramo telefone wandikishije na password wohererejwe. Mucuruzi, bigira ibyawe, wubahiriza amategeko. Tanga fakture ya IBM ku muguzi wese utarindiriye ko ayigusaba. Zirikana kandi kwandika amafaranga ahuye n'ibyaguzwe, wirinde ibihano biteganywa n'amategeko. Nawe muguzi, ni uburenganzira bwawe guhabwa fakture ya IBM buri gihe cyose ugize icyo ugura. Munyarwanda, tengamara na TVA usaba fakture ya IBM. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Ikaze muri Sunshine Rwanda Ceramics Limited, uruganda rukora amatafari akomeye kandi y'umwimerere. Aya matafari ugayesa neza ku buryo adakenera guhongerwa ibindi nk'amarangi, kandi ari mu ngano zitandukanye nka solid standard bricks, porous brick 7, porous brick 9 ndetse na medium porous bricks. Akarusho kandi nuko kuri ubu noneho abakiriya bashyiriyeho igabanyirizwa rya 50%. Sunshine Rwanda Ceramics Limited iri Kabuga ahitwa Nyagacyamo muri Rugende mu karere ka Gasabo, ku birometero 2 uvuye kuri kaburembo. Ushobora kandi no kuhagera ukoresheje Google Map. Nawe ukeneye ibindi bisobanuro, hamagara kuri 0773 769 84 cyangwa 0773 931 11 11. Hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited, twubaka ibikomeye nk'urutare.
amakuru twabateguriye katuyakomereze mu yavugwa mu mahanga aho tugiye guhera mu gihugu cy'u Burundi. Ubushinjacyaha bwashinje General Alain Guillaume Bunyoni wabaye minisitiri w'intebe w'u Burundi gusaba ishyaka riyoboye muri Tanzania CCM kumufasha gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibi byavugiwe mu rubanza rw'ubujurire rwaburanishije rwashijwe n'urukiko rw'ikirenga muri gereza ya Gitega ku tariki ya 27 Gicurasi uyu mwaka. Gusa Bunyoni yabihakanye asubiza ko ikintu kimwe yatekereje ari ugusaba umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya CNDD-FDD riyoboye u Burundi Reverien Ndikuriyo gusigasira umubano waryo na CCM. CCM ni ishyaka rifitanye umubano wihariye na CNDD-FDD kuko ryagiye uruhare rukomeye mu isinywa ry'amasezerano ya Arusha yatumye Pierre Nkurunziza wasimbuye Ndayishimiye ajya ku butegetsi. Icyubahiro CNDD-FDD iha CCM cyashimangiwe na Perezida Ndayishimiye muri Nzeri 2020 ubwo yari yasuye Tanzania. Icyo gihe yasabye John Pombe Magufuli wayoboraga iki gihugu kumubera umubyeyi. Muri uru rubanza kandi umushinjacyaha yashinje Bunyoni kwifatanya na Colonel Desire Uwamahoro mu mugambi gukuraho ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Colonel Uwamahoro yabaye umuyobozi w'ishami rya polisi y'u Burundi rishinzwe gukumira imyigaragambyo. General Bunyoni yagaragaje ko iyo abafite uyu mugambi atari kwitabaza Colonel Uwamahoro kuko yari umuntu muto ahubwo yashoboraga kwifashisha ba general bagenzi be ndetse n'abanyapolitike bakomeye. Bunyoni yataye muri yombi muri Mata 2023 nyuma y'iminsi yihishe aho byavugaga ko yahungiye muri Tanzania. Muri uru rubanza rw'ubujurire yasobanuye ko icyamuteye kwihisha ari uko yari yaramaze kumenya ko hari umugambi wo kumwica uri gucurwa. Nkuko byasobanuwe n'ikinyamakuru SOS Burundi, Bunyoni yabwiye urukiko ko uyu mugambi wari wateguwe na Brigadier General Emmanuel Ndayiziga wo muri urwego rushinzwe iperereza CNR wamumenyeshejwe ko Lieutenant General Silas Ntigurirwa uyobora ibiro bya gisirikare mu ngoro y'umukuru w'igihugu. General Bunyoni ashinjwa ibindi byaha birimo gushaka kwica Perezida Ndayishimiye amarozi, gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko no guhungabanya ubukungu bw'igihugu, ariko byose yarabihakanye. Ubujurire bwe bushingiye ku gihano cyo gufungwa burundu n'icyo gufatira imitungo ye yose yakatiwe mu Kuboza umwaka ushize. Aracyasaba kugirwa umwere agasubizwa ibyo yambuwe, konti ze zo muri banki zigafungurwa kugira ngo zishobore gutunga umuryango we. Dukomereze mu gihugu cya Somalia. Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyeshuri bo mu karere ka Hiran rwagati muri Somalia basabwe kuva mu ishuri nyuma y'uko imvura nyinshi yuzuye mu bigo by'amashuri. Nkuko bitangazwa n'abashinzwe uburezi muri Somalia, bavuga ko abanyeshuri barenga ibihumbi 37 muri kano karere ko muri Somalia rwagati batakiri mu ishuri kubera ingaruka z'umwuzure uherutse kwibasira aka gace karanzwe n'imvura nyinshi, bigatuma amashuri arengerwa n'amazi bikabije. Ababyeyi bahangayikishijwe n'uko ihungabana ry'uburezi rizagira ingaruka ku mikorere y'abana babo mu bizamini by'igihugu biri imbere, kandi ku mwuzuro rateje impungenge abarimu bo mu bijyanye n'ingaruka z'igihe kirekire ku burezi muri rusange muri Somalia. Emil Hashid Alin, umwarimu muri Somalia, avuga ko ibikoresho byo kwigishirizaho byangiritse cyane ndetse n'ibyumba by'amashuri birasenyuka, ari naho ahera avuga ko bizagorana cyane kubisubiza ku murongo kubera ko benshi mu banyeshuri bimwe mu turere twa kure, kandi bizagorana kubagarura ndetse no gukomeza amasomo yabo. Ni mu gihe kandi ababyeyi baba banyeshuri bahuye n'ibiza basabye leta kugira icyo yakora. Umwaka ushize leta ya Somalia yateguye ibizamini bidasanzwe nyuma y'ibihe nk'ibi by'umwuzure byahungabanyije ingengabihe y'ibizamini. Abayobozi bavuga ko bazakora ibishoboka byose kugira ngo bafashe aba bana. Amakoti takomereze aho byatangajwe ko Papa Francis yakoresheje imvugo isebanya cyane ishobora no kugira ingaruka zikomeye ku buryo imyifatire ye kubatinganyi ibonwamo. Ubwo yabazwaga mu nama y'abasenyeri mu Butaliyani niba abagabo b'abatinganyi ubu bakwiye kwemererwa kwigira ubupadiri igihe cyose biyemeje ko batazashaka, Papa Francis yavuze ko badakwiye kwemererwa.
Nubwo rero ari inama yabereye mu muhezo amagambo yatangajwe ko papa yayivugiyemo yageze bwa mbere ku rubuga rw'inkuru zicukumbuye rwo mu Butaliyani rwitwa Dagospia. Kuva ubwo ibindi biro ntaramakuru byo mu Butaliyani byemeje aya magambo ya papa bishingiye ku makuru byahawe n'abantu benshi. Habayeho kugwa mu kantu kubera ayo magambo yatangajwe na papa yavugiye muri iyo nama yo mu muhezo, by'umwihariko kubera ko akenshi mu ruhame yagiye avuga ko mu buryo burimo kubaha abatinganyi. Abashaka rero impinduka bashyigikiye papa bamaze igihe kirekire bavuga ko nubwo nta kintu kinini gifatika cyahindutse ku bijyanye n'uburenganzira bw'abatinganyi mu Kiliziya Gatolika, papa Francis yahinduye imvugo ijyanye n'imyifatire ya Kiliziya kuri abo bantu. Ubwo yabazwaga ku batinganyi amaze igihe gito abaye papa yagarutsweho cyane mu mitwe y'inkuru ku isi, ubwo yasubizaga ko ati ni njyewe ndinze wo guca urubanza kuraba. Ayotse kandi guteza guhangayika mu banyagatolika bakomeye bari gakondo muri iyi dini, ubwo yavugaga ko abapadiri bashobora no guha umugisha abakundana bahuje igitsina, kuvuga batinganyi mu gihe bimwe na bimwe cyangwa se aho shobotse. Ndetse yagiye anavuga kenshi ko abatinganyi bahawe ikaze muri Kiliziya Gatolika. Bamwe mu bari batangiye kumwiyumvamo ko yatangiye gushinga umusingi wo gutuma amaherezo yabaga babatinganyi bazemererwa kuba abapadiri, igihe cyose rero baba biyemeje kutazashaka nk'uko bimeze ndetse no ku bandi bapadiri. Ibyo rero ntiyabinenze gusa muri iyo nama akoresheje amagambo asobanutse, ahubwo ibiro ntaramakuru bimwe byaratangaje ko yakoresheje imvugo isebanya ku nshuro irenze imwe. Abashyigikiye uyu mupapa uvuga ururimi rw'Icyesipanyoli bavuga ko kuri ko rimwe na rimwe akora amakosa mu Gitaliyani cyo mu buzima busanzwe kitari cyo ku rwego rwo hejuru, ndetse bikanumvikanisha ko atanasobanukiwe ikigero cyo guhungabana ashobora no kuba yarateje, nubwo yakuriye rwose mu rugo ruvuga Igitaliyani rwo muri Argentine. Uko biri kose, ibitangazamakuru bimwe byatangaje ko papa yanavuze ko abatinganyi bakwiye kwirukanwa mu mashuri yigisha ashobora no kuzaba abapadiri azwi nk'amaseminari. Bagira rero icyo bakora kubohereza cyangwa se bakagana bajyanye n'igitsina cyangwa se batagira icyo babikoraho. Vatikani kuri ubu ngubu ntacyo yari yatanga za kuri iki kibazo cya papa. Nina tugereje ku musozo mu kutwa twabateguriye, reka nshimire twese mwese twabanye kuva aya makuru yatangira. Mwari kumwe nanjye Latifa Banegeye na Joseph Niyonzima, tubifurije kugira ibihe byiza.